zacu twiremera umunezero tananira babiri bakundana na buryarya basangira kabisi nagahiye bagakabya inzozi mw'isi biremeye Karibu. Haje ari hano. Ego arahari. Ya n'ubu telefone yawe. Karibu. Karibu rero. Style. Angelis. Angela kiryamye ariko namubyutse gato. Kwa rusanze ngiye kugura umugati. Sinzi nushaka kunyihangana iminota mike then nkaza nkamubyutse. Okay.
Esha. Mbomani taji. Kiracyari cyiza. Taji mbomubwire. Nuko mbikubwira kwica amatwi Imana. Aho ndira mwana nisaba. Ati. Mandi ya mama yasenze ushaka bivemo. Wibizana brage muri zino gahunda. Jewe afite ibintu by'abakobwa nabaye mbishize ku ruhande. Ndumva nagishaka kubijyamo kandi nkuko nanabikubwiye biramutse binabaye sinanatekereza hano n'intambara ya Tirone. Nagize Imana divine ngo navuye muri uru rugo aragenda ngiye kwitereza abakobwa babyara. Banza naba ngiye guteza intambara y'isi ya gatatu. Nyamara man. Aha. Katubyihorera. Ndumva udashaka kubyumva tu. Katubyihorere tu. Kiracyari ni neza. Abana ni neza abana. Niba ushaka kujyayo se wagiye. Pipito wanjye bro. Suba warurihe. Ibyo reka tubireke turabisubiramo hanyuma. Mugisha ari mu nzu namubwiye ko hari kandi uryamye. Ngiye kwinjira mu nzu ufunga amarido, ubwo uraca mu gikari. Ndaza kugwa sinyari dusange muri salo. Uraza nk'umuntu ubyutse. Ariko nyuma y'ibyo ndajya nkumenyeshe ko amafuti yawe ntari igihe kizagera sinongeye kuyahishira. Mugati ko nawuzanyise. Tanze imigati yarangiye. Urumva twaryamiriye. Tanze rero yashize. Hanyuma ndi mukuruze. Ni sawa uretse stress nararangiza nje nyine. Oh, sorry. Reka mubyutse noneho. Karibu rero. Oh, merci. Tiens. Tati, ngwino turyama. Ariko rero nukuri nawe. Ntabwo muri igihe kirekire mumenye ariko hari attitude no kuri kwimana pe afite attitude nziza. Nyamara umuhungu wazanye kwenye kubukwe tu arahirwa. Wavuyemo se tumudeturure. Erega no umusore wumva bavuga ntago aratanga araza gufata irembo muri uru rugo. Ahubwo mbwira mbikugiye mada. Sirata reka musaza bwataje. Sam Brake. Tujateye neza. Ngerega kariho karavugwa. Ngebyo mbonye byiza ndabivuga no kuri kwimana pe. Sivuga umureba ngo oya ifite ibyo byose yabyujuje kandi mbona afite n'imico myiza sinzi cyese niba nkubeshye hakarago mubeshye afite nibyo ameze neza pe mu byukuri singaho sha Freddy uzi ko umeze nk'umugabo uri guteretera ku nzoga z'abandi zana amafaranga ugura inzoga zawe uvuga ijambo yaza ko mwizera ariko reka mbiyorere nirire nawe ubundi ibyo uri kuvuga nuko bitangira jojo kandi nyine nda musore atabaye ready iki gihungu cyari cyo nari umuntu arakabaye unze kumeze gutya morning how are you oxygen umva biriya bintu ari byo koko ngo wamagara umunsi wose nkubure unyandikire message gusa ngo uri kwa Ingrid
ninongera asange wanayikuyeho. Be telefone yanjye yigize ikibazo yanze kujyaho umuriro. Kuki utakoresheje Ingrid? Nako nawe yambwiye ngo yapfuye. Ntabwo niyumvisha uburyo telefone zanyu zipfira rimwe. Anyway, ntabwo ushaka ko dutinda kuri ibi. Narishe kugira ngo ndebe gusa kuri amahoro. Reka nawe. I'm sorry, ndabizi ko nakoze amakosa ntabwo bizongera pe. Numva nta kintu ufite cyo kuvuga kano kanya. Reka ngende tuzasubira. Ingrid, tugende tuzongera. Gusa kandi I'm sorry. Mani ba magambo wagira ngo hari ijambo utavuza amagambo yakureze niwo byivugiye bro nawo byivugiye Sharata Fede tajana ntabwo bamushobora wakoze kuza kudusura mwakoze cyane ubwo bugambo muri kumubwira nibwo butuma atavaho ngaho nsubire hasi ubone mani Jojo sawa Jeje sawa Tatiana da bye. Tá, merci. Bimeze bitize isaha byagenze bite? Ingrid. Yes. Urabizi ko ngufata nk'umukobwa ushyira ibintu mu gaciro. Urabizi ko ngufata nk'umukobwa ukuri. Burije ntabwo ndi butinde hano. Gusa numva ngomba kumaza ngacana tukaganira. Kugira ngo umutima wanjye umere neza. Teza amatwi. Niriwe nameze neza habe na gato. Kubera iki se? Kubera Ange. Ingrid, urabizi ko nkunda Ange cyane. Urabizi n'igihe bimaze. Urabizi neza ko nari mfite kujya gufata irembo next weekend. Gusa uyu munsi byanteye gutekereza cyane ibyabaye nijoro. Urabizi ko hashize igihe n'ubundi njye na Ange tutarimo neza. Kugeza naho nashatse kugira ngo ushake undi mukobwa. Ingrid, ndashaka umbwiza ukuri kandi ndakwinginze. Ange yaraye hano. Ni wowe rukundo nari ntegereje uzahora uri ibyishimo byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda